Mbega icyuki! Nuko nyine mfite chérie ntegereje, ariko uriya yari mwiza. Kumbe uyu niwe wa nyawe baburanye bakiri muto, uyu niwe Canu. Mbega icyuki! Nuko nyine umuntu aba yarafashe undi, ariko rwose ni nkanjye nyine, hari igihe mbona ibyuki ariko ntacyo biba bimbwiye, kuko mfite umuntu, mfite umugore tumaranye imyaka 20 tubana. Ubu sinakora iki? Twabyaranye. Mujye mwihangana mwa bakobwa mwe. Umukobwa nawe kureba umusore hariya yaje gufata mama we ku kibuga cy'indege, yandikaho ngo "I hate you, darling", niko yandika. Yaje gufata mama we. Wibuke muri bwawe niko birirwa babwirana "I hate you, I hate you". Turi kureba hano, abona yapfukiranye ikindi cyapa. Umukobwa yarumiwe, umuntu uza ku kibuga cy'indege yandikaho ngo "I hate you, sweetheart, I hate you, darling". Mbega umuntu! Uyu niwe baburanye, ariko ntabwo baziranye, baherukana kera, imyaka 14 n'amezi 7 ashize. Uyamanika ibyapa ije gufata darling, yarumiwe. Mbega umusore uza gufata chérie wamubwira ngo aramwanga! Ni musore nyabaki, barumiwe.